Tegereza hano, reba hano ibyo nkwereka hano. Ndabibona. Amafaranga nakwishyuye yari ayiki? Hako rubanda rwose, none se ibi ngibi ni indirimbo urimo kudownloadinga ku buryo bita Cisha make, cyangwa bisaba vuga iminsi buhoro, nyine winsakurize. Nibyo ngira ngo musobanure ibi Vuga, bintu bisobanura. cisha make, winsakuriza. Iyo ofisi ntabwo ari iya siko wicayemo. Ntekereza amakuru yanjye batarayaguhaye neza, sibyo? Yakubwiye ko William ari umuntu ugomba kuza gukina nawe. Ndakubaza, amafaranga naguhaye yari ayiki? Ariko ibyo wampaye narabikoze. Warabikoze? Ni ibiki nkweretse mu mashini? Iki kintu nicyo ngenge kuri akenshi njya mpfa n'ibyo bintu no gukora abantu batazi idini. Njyewe Ushatse ubwawe kunyitirira? narakwise. Ushatse kunyitirira? Ibyo Njyewe niwe ushaka kubyiyitirira. Reka njye musobanure ukuntu ibintu bimeze. Sobanura Njye vuba vuba. ubyumve kugira ngo ubyumve. Njye ubwawe tuvugana hano di ubwa mbere. Musore. Naguhaye iminsi. Musore, musore. Nese kuri kumva. Hari ubwo tuziranye? Ntabwo tuziranye. Hari ubwo tuziranye? Ntabwo tuziranye. Ndagusaba kuvuga utuje, udakoresha ibimenyetso. Ayo maboko urongera kuyazamura Reka ndayavuna. Ayo maboko urongera kuyazamura ndayavuna. Sawa. Vuga utuje, nsobanurire ibyo ndi kukubaza. Ibyo nakwishyuriye amafaranga warabikoze? Narabikoze. Ni ibiki nkweretse hano? Hanyuma se umunsi ngenza hano ubwawe nakwibwire kuma iminsi ingahe? Vugisha ukuri, nakwibwire kuma iminsi ingahe? Miya, ndabona akazi gatangiye, noneho ndabona bimeze neza. Bimeze neza cyane. Ni ukuri pe, ndabona ubirimo neza, uri gukora neza. Muri make nka mama wawe ndishimye, ndishimye, sinzi ukuntu nabikubwira. Erega mama, n'ubundi iyo bimbwira kare kose ko biriya bibazo birimo nari kuba naraje. Ntabwo nari kwirirwa nkugora. Oya, nta kibazo, ubwo turi kumwe ibintu bigiye kugenda neza kurenzaho, kuko ukuntu wahagurutse, imbaraga ufite, courage ufite, mbese byaranshimishije. Ubu noneho gahunda ni ugukora tukiteza imbere kandi na kampani yacu tukayiteza imbere. Kuri nibyo. Yego, byaranshimishije, nongeye mbigusubire, byaranshimishije kuba waraje ukemera kuza tugakorana. Mbese ubu bintu ndabona biri kugenda biri kujya ku murongo pe. Erega mama, iyo ufite stress birambangamira, niyo mpamvu rero ntabwo kubona ufite stress. Yego, urakoze cyane kumpumuriza. Nakwibwire kuguha iminsi ingana? None se niba ibyo bintu bikunze, iminsi naguhaye ukayitegereza ikaba itararangira, wategereje ukabona kurakara bingana gutyo, ukabona no kuntiza ingaru bingana gutyo. Kandi wibuke ko ibi bintu ntabwo wakagombye kurakara nk'umuntu w'umugabo bingana gutyo, ubizi ingaruka bigira. Bo umujinya wo ntawo ufite. Target ni ukureba ngo ese dufite iki kuri table. Naguhaye amadolari yanjye. Rega wowe mba ikibazo ndimo kubwira. Wanze kumvugiramo, musore. Kuntera ubwoba wanjye. Listen, naguhaye amafaranga yanjye. Hari umwenda ngufitiye? Amafaranga yose sinaguhaye? Warayampaye. Ibyo nagusabye ko warabikoze. Ureka nkubwire rero, umva nkubwira kigoryi we, uranyumva neza? Ntabwo nzi njye nanakuce nanakurangiza hano. Ndabyumva boss. Umva mubwire. Ndabikora. Nguhaye iminsi ingahe? Nguhaye iminsi 3. Ndabikora. Ube wabirangije, uranyumva neza? Iminsi 3 ube wabirangije. Boss, ndi kubaho. Kandi turagize tugeze hano gutya, uranyumva neza? Niba utabirangije nzakurangiza ugasohoka se vuba. Tumuka, nyura hano, gira vuba. Nguhaye iminsi ingahe? Gusa. Hanyuma se za document bimeze bite, wazujuje cyangwa? Ubu hari utuntu twari twancanzemo, nari navuze ngo nzabanza mubaze. Yego. Utuntu twari twancanzemo dukeya, then numara kunsobanurira nkabona kuzuzuza. Oya, ntugire ikibazo Frank, twe twavuganye. Araza kuza kukwegera hanyuma gusobanura ibyo utari kumva neza, ko namubwiye ko ibyo utazajya usobanukirwa ari uzajya ubibwira akagusobanurira, kuko we abirambyemo cyane. Ubwo Frank niwe uri buze Wowe uri kunsobanurira? buze kugusobanurira, navuganye nawe. Okay, nta Nta kibazo. kibazo. Ubwo wasubira mu byo wari uri gukora ukabisoza, nanjye hari utuntu nashaka gusoza, ubundi tugataha. Nta kibazo, akazi keza. Yego, nawe.